musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira impamvu zibifatika ntabwo nzicuza kugukurikira impamvu zibifatika erega agakiza kawe Yesu kahinduriye ubuzima wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati y'ibimiga bamwe barunamye baragwa ariko twebwe turemye ibihe bizasimburana bizasanga nkomeye icyiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru y'ishimwe nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku biri hejuru ntabwo nzicuza kugukurikira impamvu zibifatika ariko hari n'abakuwe ku rutonde umwuka wa vashi tugendaho niyo wamusengera ufite amavuta ashyushye ate Imana irakubwira iti stop ntabwo vashi itajya ihinduka abantu rero bakuwe ku rutonde ijuru nyine rirera nk'abantu bayo ariko birahuguza bamaze gukatirwa udashobora gusengera niyo waba ufite yavuye muri Isiraheli ariko Hezekiya hari ibintu Imana yakora ukirimo gusenga munyikirize haleluya hari ibintu Imana yakora ukiri hano ukirimo urasenga hari ibintu Imana yaremera muri iyi nzu ugasanga byatunganiye mu rugo hari ibintu Imana yaremera hano ugasanga mu kazi yabitunganije upfa kuba waje gusenga umubwire ngo wagumanye na Yesu uracyari umugenerwa bikorwa w'ijuru ijuru riragupangiye ijuru riraguhishiye ijuru haleluya uracyari umugenerwa bikorwa uracyari umugenerwa bikorwa ubwo ukiriho ubwo ugihumeka ubwo ugisenga sha ubwo ukiririmba ubwo ukibwiriza ubwo ukiri mu mwanya wawe na Kristo uracyari umugenerwa bikorwa Yesu ntarazinga paje Imana ihabwa icumi umuntu asanga agongwa n'amahame y'umuryango agongwa n'amahame y'ibyo yize agongwa n'amahame y'uko yabayeho bakubaza se ugasanga ntibyuzuye ariko hari igihe Yesu ajya yemera kubiviyora akabanga ibi bintu nubwo bitashobokaga ariko kuko uyu muntu ari umunyamasezerano ndemeye ndabikoze Mose ngajya imbere y'Imana arayimira tuwiteka we bene Serofahadi baje kumbaza iby'urubanza rwabo kandi sinabishobora ntabwo urubanza rwabo naruca mfite ingingo ivuga ngo umuryango utaravutsemo umuhungu niye ibibazo bigoye cyo ngaho nimwumvise dore umukiza araje nimwibuke Eliya munsi y'umurotemu isabira gupfa azira mutabara Dawidi wari umushumba nimuhindura umwami muri bene se bose nimuhe icyubahiro haleluya niyo n'imbaraga dore iyo nirubasha kanije gutabara iyo n'imbaraga dore iyo nirubasha kanije gutabara ayo mashini baraya Yesu tuyakome twese tuvugirize Imana impundu ku babyeyi amen Imana ihabwa icyubahiro mbese byakunda ko duhereza Imana icyubahiro Imana ihabwa icyubahiro muri iri teraniro nitwa Joseline Mukatete ndi umukristo wo mu itorero ryo mu Gatenga hanyuma abandi n'inshuti y'iri torero rya Nyarugenge Mwuka Wera yongeye arabyemera konza anyuze mu bayobozi b'itorero Imana ibaho umugisha kubwo kuturarika mudushimirira umushumba ko yagize neza kutwemerera kuza mu rugo ngo tuganirize abitorero ibya Kristo abanyumvise twese haleluya hanyuma turakomeje urugendo rujya mu ijuru ntago ducitse intege
nta nubwo dufite ubwoba kuko utujyana arizewe no munyembaraga. Hanyuma dushimiye abigisha bose batubanjirije bavuze Yesu uko ari. Hari igihe umuntu akurikirana neza ukumva abantu bari kubeshyera Yesu, kumva abantu bari kumubeshyera rwose, ariko bamuvuze uko ari. Ariko kuko adashirayo nanjye ndaje, ntago ajya ashirayo. Uriya mugabo ni munini, dore ejo bundi imyaka irimo irarangira, tuzagenda Imana kubera idacutsa, Imana nticura, izabyara n'abandi. Yesu ni munini, nta muntu umuvuga ngo amurangize. Hanyuma namwinginze ngo aze kumpa ibigendanye n'iby'imitima yanyu ikeneye muri Kristo Yesu. Twese amen. Twagenze ahantu henshi kubw'umurimo wa Kristo, baduhaye intashyo, nimuzakire mu izina rya Yesu. Reka dusome amagambo y'Imana. Imana nanjye yashyize ku mutima wanjye, kandi nizeye neza ko umwami ari kumwe natwe. Babagabo n'abasore Imana yahamagariye gukora umurimo wayo bayicurangira, baze kwegera ibikoresho byabo ibishoboka, hanyuma tuze no kuririmbira Imana, nabyo nta mategeko abihana. Dusome mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 20, dusome duhereye ku murongo wa mbere. Igitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 20 umurongo wa mbere, dusome mu izina rya Yesu. Aravuze ngo muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa. Bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi aramusanga aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo tegeka inzu yawe kuko utazakira ahubwo ugiye gutanga. Hezekiya yerekera ivure atakambira Uwiteka ati, murongo wa 3 niho nagendereye cyane, ndakwinginze Uwiteka, uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ibishimwe imbere yawe. Nuko Hezekiya ararira cyane. Ariko Yesaya ataragera mu murwa hagati, ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riramubwira ati subirayo ubwire Hezekiya umutware w'ubwoko bwanjye uti, Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze ngo, numvise gusenga kwawe, mbona n'amarira yawe, nzagukiza ku munsi wa 3, uzazamuka ujye mu nzu y'Uwiteka, kandi kukubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15, kandi nzagukizanya n'uyu murwa, mbakiza umwami wa Ashuri, nzawurinda ku bwanjye no ku bw'umugaragu wanjye Dawidi. Yesaya arongera aravuga ati, nimuzana umubumbe w'imbuto z'umutini, barawuzana bawushyira ku kirashi, yararwaye aherako arakira. Bukeye Hezekiya abaza Yesaya ati, ni ikimenyetso cyerekana ko Uwiteka azamvura kandi nzazamuka nkajya mu nzu y'Uwiteka ku munsi wa 3? Yesaya aramusubiza ati, iki nicyo kimenyetso Uwiteka guhaye, igihamya cy'uko Uwiteka azasohoza icyo avuze. Urashaka ko igicucu kijya imbere intambwe 10 cyangwa ko gisubira inyuma intambwe 10? Hezekiya aramusubiza ati, biroroshye yuko igicucu kijya imbere intambwe 10, ahubwo nigisubira inyuma intambwe 10. Nuko umuhanuzi Yesaya atakambira Uwiteka, Uwiteka ahera aho igicucu cyari kigeze mu rugero rwa Ahazi, agisubiza inyuma intambwe 10. Amen. Dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cy'8, Luka 8 umurongo wa 27. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka 8:27. Dusome mu izina rya Yesu. Haramuvuze ngo yomotse imusozi, umuntu utewe n'abadayimoni wavuye mu mudugudu ahura nawe. Uwo yaramaze iminsi myinshi yambaye ubusa, nta nzu yabagamo ahubwo yabaga mu mva.
abonye Yesu arataka amwikubita imbere avuga ijwi rirenga ati duhuriye he Yesu umwana w'Imana isumba byose ndakwinginze ntunyice urupfu rw'agashinyaguro. Icyatumye abivuga atyo nuko Yesu yarategetse dayimoni kumuvamo. Dayimoni yajyaga amutera kenshi, icyo gituma bamurindaga bamubohesheje iminyururu y'amaboko n'ingoyi y'amaguru akabicagagura, dayimoni akamwirukana mu butayu. Yesu aramubwira ati witwa nde? Aramusubiza ati ngabo niryo zina ryanjye, kuko abadayimoni bamurimo bari benshi. Baramwinginga ngo atabategeka kujikuzimu. Kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha, nuko baramwinginga ngo abakundire kuzinjiramo. Arabemerera, abadayimoni bava muri uwo muntu binjira muri izo ngurube. Umugana wirukira ku gacuri, zisuka mu nyanja zihotorwa n'amazi. Abungeri bazo babibonye barahunga babwira abo mu mudugudu no mu mihana ibyabaye. Barahaguruka bajya kubireba, baza aho Yesu ari, basanga uwo muntu wavanywe abadayimoni yicaye ku birenge bya Yesu, yambaye azi ubwenge nk'abandi, baratinya. Amen. Dusoreze mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto rwa kabiri, igice cya mbere umurongo wa 8. Rwandiko rwa kabiri umurongo wa 8, igice cya mbere cy'urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto, umurongo wa 8. Aravuze ngo bene data, ntidushaka yuko mutamenya amakuba yatubereyeho muri Aziya, ko twaremerewe cyane kuruta ibyo dushobora, ndetse bigatuma twiheba ko tuzapfa, twibwira ko duciriweho iteka ryo gupfa, kugira ngo tutiyiringira ahubwo twiringire Imana izura n'abapfuye. Yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, nanone iracyaturokora, kandi twiringiye yuko izakomeza kuturokora. Amen. Munyikirize twese amen. Ibyishimo byanjye nasanze bihishe muri Kristo, wambereye inkingi nishingikirizaho amanywa nijoro, wakomeje imigomero inzuzi z'umunezero wanjye. Njye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza. Ibyishimo byanjye nasanze bihishwe muri Kristo, wambereye inkingi nishingikirizaho amanywa nijoro, wakomeje imigomero inzuzi z'umunezero wanjye. Njye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza. Zafata ibimugisha Imana bigira impamvu yo kwegera, ntabwo nzicuza kugukurikira, ntabwo nzicuza kugukurikira. Haleluya. Uwiteka Imana muremyi w'isi n'ijuru, yangiriye neza sinzi uko nabivuga, nanjye nzibera mu mahema ye, nzamutegereza sinzarambirwa. Umucyo mwinshi wamurikiye ubugingo bwanjye, ankozeho wese mpera ko ndahinduka. Nanjye nsibera mu mahema ye, nzamutegereza sinzarambirwa. Mbwira akankunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri byo bibwira, nzamutegereza sinzarambirwa. Mbwira akankunda buri munsi, ni mwiza we amenyera kuri byo bibwira,
munyikirize haleluya torero munyikirize haleluya ubwo atagusize cyagihe na n'ubu ntazagutererana cyagihe na n'ubu umva ubwo atagusize muri rya joro na n'ubu ntazagutererana cyagihe na n'ubu umva ubwo atagusize abandi bapfa na n'ubu ntazagutererana cyagihe na n'ubu basohora imirambo y'abandi ureba na n'ubu ntazagutererana cyagihe umva ubwo atagusize cyagihe na n'ubu ntazagutererana muri ya nzara na n'ubu ntazagutererana muri bya bigeragezo bikomeye na n'ubu ntazagutererana cyagihe na n'ubu ntazagutererana haleluya haleluya namenye kuri se w'imigisha Imana y'umurire ayo namenye kuri se w'imigisha Imana y'umurire gasa oh erega sinakurekura ayo nubwo amakuba yaba menshi sinakurekura nubwo ibigeragezo byanyirundanya Menshi kwa Yesu haleluya tuganira amagambo Imana yamaye afite intego ivuga ngo ubwo wagumanye na Yesu uracyari umugenerwa bikorwa w'ijuru uracyari umugenerwa bikorwa ubwo watindanye nawe na n'ubu ukaba ukimushakisha tariki 7 z'ukwa 5 2025 ugakenana nawe ugakirana nawe ukarwarana nawe kagukiza mukagumana amafaranga yabura ukahaguma yaboneka ukahaguma uracyari umugenerwa bikorwa se ko mbona mushaka gukomera Imana amashyi mwayikomeye amashyi menshi kwa Yesu Kristo ubwo wagumanye nawe ubwo watindanye nawe ubwo wihangananye nawe ubwo wamwikomejeho uracyari umugenerwa bikorwa w'ijuru biravuze ngo ubwo hari abantu Imana yakuye ku rutonde abigisha bakoze babwirije neza abagumanye na Yesu baracyari ku rutonde rw'abagenerwa bikorwa none se Sawuli wamusengera kandi Imana yamaze kumuca ntibishoboka hari abantu batagisengerwa bari muri literaniro byararangiye kubera barenze urugabano barenga imbibizi by'Imana yababwiye babirengaho uwo mwanya bita birangira ibyabo ni nko gusengera Yesu ngasubizwa umurage w'umwana w'imfura kandi yawutanze bamuhaye udushimbo dutukura turimo sauce tomate turimo gasarisa agira ngo birarangiye ntushobora gusengera Yesu Bibiliya iravuga ngo nubwo yawushatse arira cyane ariko ntawo bamuhaye ako rero nako ntago nagasimbuka ntago nahava nakavuze hari abantu ijuru ryakuye ku rutonde icyakora Imana izakomeza ibaha umuceri na kawunga n'ibirayi ariko ku rutonde rw'abagenerwa bikorwa by'ibintu bikorerwa mu ijuru
kwaheri. Keretse Imana yonyine niyo yonyine ishobora kwigarura ikavuga iti n'uyu nawe n'uwanjye. Abaje gusenga amen. Munyikirize haleluya. Ijambo twasomye ni umwami Hezekiya, umwe mu bami bakoze ibintu bikomeye byiza byanejeje Imana. Reka mvuge nka bitatu kugira ngo nze gusaba Yesu ashyigikirira ijambo yamaye gukorera komeye. Hezekiya amaze kwima ingoma, yimye ingoma muri Isiraheli harabayemo ibintu bikomeye. Umwami Ahabu yaravuyeho bamutubwiye, yarazanye ibigirwamana na wa mugore we Yezebeli. Abisiraheli rwose imitima yabo yaratangiye kuzinuka Imana, bamwe batanayizi. Hezekiya bimwe mu bintu yakoze natangariye byanejeje Imana, Imana iranezerwa. Ngo yagaruye Pasika mu Bisiraheli. Ngarongera hamagara abatambyi arababwira ngo byabigirwamana mu bijugunye. Bimwe mu bigirwamana Hezekiya yasenyeye harimo ikigirwamana cyitwaga Nehoshitani. Nehoshitani cyari ishusho y'umuringa y'inzoka Mose yakoreye mu butayu. Igihe inzoka zaryaga Abisiraheli mu butayu, Bibiliya ivuga ko Imana yabwiye Mose ngo afate umuringa awucuremo inzoka isa nizo zirimo kubarya. Hanyuma Abisiraheli rero uwayirebaga ngo imanitse ku ibendera wese yarakiraga. Iki kintu rero cyangwa icyo gishushanyo Abisiraheli baragikomezanyije bakigirana Kanani. Amigwira cyangwa abantu baguye batangira kujya bagisenga. Hezekiya amaze kwima ingoma ngafata cya kigirwamana Nehoshitani ngarakimenagura, aravanga iki gifite amaso ntikireba, gifite amatwi nticyumva, ariko yacu ifite amaso irareba, ifite n'amaboko irakora, ifite n'amatwi irumva. Munyikirize amen. Aka kandi Imana igashyira ahantu iravuga iti Hezekiya nzakugirira neza ku munsi w'amakuba. Icya kabiri yakoze ngo yongeye kugarurira Abisiraheli amazi. Abanzi b'Abisiraheli bari barasibye amariba y'amazi bishushanya ubuzima bw'umukristo utagira umwuka wera. Dayimoni zishyiraho bariyeri zisiba amariba. Yesu yaravuze ngo umuntu nanyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izajya itemba iva mu nda ye. Imana ihabwe icyubahiro. Rero Abisiraheli abanzi babo bari barasibye amariba y'amazi. Hezekiya amaze kwima ingoma ngarongera sibura amariba y'amazi. Abisiraheli barongera banywa amazi. Abisiraheli barongera buzura umwuka wera. Ngo mu gihe cyacu nukuzura umwuka wera ako nako Imana irakavivura. Abanyumvise twese amen. Icya gatatu Hezekiya yakoze nakibabwiye ngo yagaruye Pasika muri Isiraheli. Arongera arababwira ngo dukwiriye gukora ibintu bishushanya Kristo. Ahamagara abatambyi, abaririmbyi baza mu nzu y'Imana ngo barongera bizihiza Pasika. Ibyo byishimo no munezero wo kongera kugaragaza Kristo muri Isiraheli ngo bituma Imana inezerwa, icyo nakira kivivura. Munyikirize amen. Bimwe mu bintu Hezekiya yibukije Imana ubwo umuhanuzi Yesaya yazaga kumureba amubwira ko agiye gutanga ngo arage ibye byose. Yabwiye umuhanuzi aramubwira ngo igendere, iyo Mana turaziranye ndavugana nayo, mfite souvenir, mfite ibintu byatuma inyibuka. Haleluya. Mfite ibintu byatuma inyibuka, mfite souvenir mu gitabo cyayo. Arayibwira ngo Uwiteka Yesaya avuye hano namwumvise, kandi n'umuhanuzi utajya uvangirwa. None mpinduye systeme y'imisengere. Imana ubaha umugisha ko mwahinduye uburyo bwo gusenga, mugatera intambwe, mugatanga amatike, imodoka mukazigura mesanse, abandi bagatega moto, abandi bakaza n'ibirenge. Mwagize neza guhindura uburyo bwo gusenga. Munyikirize haleluya. Ngahindukirira ivure ubundi nzi ko ari mu abakuze barabizi, ni mu njyamo y'abamama. Abwira Imana ngo niyambuye icyubahiro cy'uko ndi umugabo, kubera icyubahiro ugomba. Narinje kukwibutsa ko mfite imirimo ishobora kumvugira. Hari ibintu bishobora gutuma nsubira ku rutonde rw'abantu bakwiriye kugirirwa neza nawe. Icyambere wibuke ko nagenderaga imbere yawe n'umutima utanshira urubanza. Haleluya. Wibuke ko nagenderaga imbere yawe mfite umutima utunganye. Wibuke ko ibiganza byanjye bitigeze bikora ikibi. Wibuke ngakiri muri ayo masengesho Imana ibwira umuhanuzi Yesaya iramubwira ngo subirayo. Bibiliya yavuze ngo yari ataragera mu murwa, iramubwira ngo subirayo numvisha amasengesho. Umugabo umwe ngo yasanze Yesu, aramubwira ngo Yesu, umugaragu wanjye ararwaye kandi ndamukunda, ararembye, ndashaka kumukiza, namenya ko ujya ukiza abandi.
Yesu aramubwira ati hangane ndacyari gufasha abandi ndaje mu kanya. Aramubwira ati reka reka nanjye ndi umwe mu bantu bakomeye inaha mfite abantu nyabora. Yambwiye umwe ngo agenda aragenda nabwira undi ntigaruka akagaruka. Ni iki gituma utategekera hano bigatunganira mu rugo? Ngo Yesu yifata ku munwa arabangwa kuva nagera inaha mbonye umugabo ufite kwizera kuruta kwa Isiraheli. Yesu ategekere hano hagira ibintu bihinduka. Ategekere hano uyu munsi. Aramubwira ngo genda kwizera kwawe gukijije umugaragu wawe. Naratangaye nasomye Bibiliya irantangaza ngo yaragatse abagaragu be ngo baje kumureba baje kumubwira ko umwana we umugaragu we yakize. Ngarabaza ngo yaba yakize ku isaha yihe? Bamubwira isaha umugaragu we yakiriyeho. Ngasanga bihura n'igihe yaganiraga na Yesu. Sinzi uko bigenza sinzi nuko bikora icyo nzi nuko wowe iyo utegetse biratuma. Hari ukuntu bikora hari ukuntu bikora wowe iyo utegetse sinajyaga mbyizera jewe ko numvaga ari ibintu by'inzaduka, numvaga ari ibintu bitabaho. Mwuka wera yaranyongora yarambwira ngo ikigeragezo wiyakiriyeho Imana ikikurindiramo. narumiwe Jean-Pi. Ikigeragezo wiyakiriyeho indwara ni iyanjye, umugabo mubi ni uwanjye, abana bananiranye n'abanjye, gucuruza nkahomba n'ibyanjye buri Imana yabonye ari wo musaraba wanjye. Yesu we Mwuka wera ni mwiza ajya akora ku maso umuntu agahumuka. Dukomere Imana amashyi. Haleluya. Kwa Yesu dufite ubutware iyo twizeye amagambo ku musaraba hatu iriba rimarinyaka twahawe y'amazi meza ku musaraba ayo hatu iriba rimarinyaka turazimarisha iki? Turaza twubika imitwe nk'imiberanya gusa uko gusa ngo Yesu yarapfuye ngarazuka ngajya mu ijuru uko mundi twiyakira. Hari ibintu biri vierge bitari byaba mu isi. Imana yabuza ababibikuza. Umwuka wera ni mwiza munyakiriza. Haleluya. Hari ibintu biyifiyarije isi tarabona, amatwi y'abantu atarumva, amaboko y'abantu atarakoraho, bibitsa hano bigibereye muri stock yo mu ijuru gusa. Kubera abagore nkatwe dusinziriye Imana yaravuze ubwo bariyakiriye. Mbibahe se babimaze iki? Uriya mukobwa yariyakiriye kandi warabibikiwe. You have to fight. Ufite kurwana. Karebe iyo yiyicarira
karebe iyo yicara akafata ubuntu bw'Imana utangaje nibwo bwanguyeho ayiwe byavuye se kuki bwavuye kugushaka kw'Imana yonyine Imana ari kumubwira iti gumana ubuntu bwanjye mwana wanjye maze bya gakondo byihorere maze Heburoni Arubaka hakomeza kahabyaza umusaruro umugabo wawe arahari umugore wawe arahari abana bawe barahari bazima batanywa ibiyobyabwenge ugomba kujya kubibikuza ayo mashyi se na ya Yesu amashyi kwa Yesu haleluya ugomba kurwana you have to fight ufite kurwana urabishoboye warwanira mu mazi warwanira imisozi babaye harya imisozi jya muri jaride wawe dore Imana yaguhaye jaride irimo ibiti irimo amadoronji wimanike jya muri amapapayi n'amapera biri hariya n'imikindo wigaragambye urwane ubwira Imana ngo ndashaka Heburoni yanjye shaka ka Heburoni ntago najya kumbyemera jewe ariko ndashimira umwuka wera munyikirize haleluya Yesaya Imana yambwiye iti hindukira usubireyo numvise gusenga k'umwami k'umugabo ukomeye kandi yasenze amasengesho atandukanye nayo yajyaga asenga yahindukiye yarebye ivure ni ntamutabara azavuga ko ndi Imana idakora genda umubwire ngo iminsi yawe ndayongereye kuko mbonye souvenir hari ibintu mbonye wakoze biranezeza nanjye nkongereye imyaka 15 yo kubaho munyikirize amen ubwo ukiriho kandi ukaba waragumanye na Kristo uracyari umugenerwa bikorwa hari utuntu twakera abatumishi bajyaga bagira ngo bwira mugenzi wawe reka nanjye nkadukane se hari cyo gatwayira abo kari bugira icyo batwara bihangane ubwo nanjye ndakaraje bwira mugenzi wawe ubwo ukiriho wagumanye na Kristo umuhindukirira umurebe wabona mutanibwiranye hari ibintu rero umwuka wera yampishuriye dufiteho uburenganzira mu buryo budasubirwaho dukwiye kubikuza buri munota buri segonda twemerewe twamaze kubisinyirwa twarabisinyiwe twarabihawe kutabikonsoma nukwigirira nabi n'ibindi ijuru byamaze kutwanzurira ravanga bana banje kuko mwanyizeye ndabibahaye munyikirize haleluya icyambere ni imbabazi tubonera muri Kristo imbabazi Dawidi yaravuze ngo zihora zunguka kutazikonsoma no kwihemukira ntukararane icyaha nshuti yanjye gikonsoma imbabazi ntukararane intege nke warabisinyiwe warabyemerewe kubabarirwa warabyemerewe munyikirize amen usomye mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya 7 umurongo wa 14 haravuga ngo maze abantu banje n'ingoma za kabiri pardon maze abantu banje bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga barakoze ibyaha ngiye Uwiteka nzumva ndi mu ijuru mbababarire kandi mbakirize igihugu dufite access dufite umugabane dufite uburenganzira mu gukonsoma imbabazi ni ibintu twasinyiwe ni ibintu twahawe twabihawe muri Kristo Yesu ziruzuye mu buryo zitamushirana ukwiye kuzikonsoma ndakwinginze nshuti ya Kristo ntukararane intege nke ntukazirirwane impande itazavuga ikazigusangana gikonsoma imbabazi uri umugenerwa bikorwa w'imbabazi iyo dusomye muri Ezekiel 33 umurongo wa 11 haravuze ngo ndahisezerano ryanjye sinezezwa nuko umukiranutsi wanjye apfa sinezezwa nuko umunyabyaha yarimbuka ufite umugabane ku mbabazi ushobora kutagira umugabane muri Beka ntugire umugabane muri Benet ntugire umugabane muri Equity na Momo hakaba hariho ubusa ariko mu ijuru bakubikiye imbabazi icya kabiri twabaye abagenerwa bikorwa bacyo n'urukundo rw'Imana urukundo rw'Imana iyo dusomye muri Yeremiya 31 umurongo wa 3 haravuze ngo Uwiteka yambonekeye kera ati nagukunze urukundo ruhoraho Imana ihabwa icyubahiro we uri umugenerwa bikorwa w'urukundo ku buryo Imana ishobora no kukwinginga ngo wambabariye nkagukunda wacu yavuze ngo turabo tw'Imana Imana ifite urukundo rusagutse kuko yubwayo n'urukundo
irakubwira ngo wambabariye nkagukunda. Mbivuze nk'umuntu ariko wagerageje nkagukunda, waje ukandeba nkagukunda, waje ukambwira amaganya yawe nkagukundana nayo. Undi hari inenge abantu badashobora kukwihanganiraho. Niyo umuntu azikubonye ahita avuga ati sinasabye umukobwa nkawe, sinasabye umugore nkawe, ntago ari umugabo nkawe nari narashatse. Ariko ikintu nkundira Imana, iduterurana n'intege nke, iduterurana na weakness zacu, iduterurana n'inenge zacu, kavuga ngo waretse nkagukunda. Waretse nkagukunda. Yabwiye Yakobo ngo kubera urukundo ngukunda, kuko wambereye inkoramutima kandi ukabaho kwifuzwa, ukabaho gukundwa nanjye, nzaguheka ku buryo imvi zizarinda ziburuyenzi. Imana niyo yonyine ikiguhetse. Ababyeyi baragucukije ariko yiracyaguhetse. Uri umugenerwa bikorwa w'urukundo. Imana yakubikiye urukundo. Nagukunze urukundo rukomeye, nicyo cyatumye ngukuruza ineza yanjye ndakwiyegereza. Ntukabure urukundo. Yesu yagukunze urukundo rutazashira. Munyikirize amen. Iyaba nari mfite ibyo nkurusha ngo mbiguye, kubera urukundo nkunda Yesu. Ayiwe k'iby'igiciro byose, ifeza n'izahabu, kw'ibyo byose biri mu biganza byawe. Iyo nza kubigira nari kubiguhesha iki? Kw'ibiganza byanjye byuzuyemo amafuti. No mu minsi yashize nakoze icyaha gikomeye, ndakwicisha isubane. Nyuma yo gupfa warongeye urasuka, ntiwazukana inzigo uzukana imbabazi. Ngo mwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze. Urambwira uti inshuti yanjye ni wowe wenyine gusa uzi gukunda. Abandi turagerageza kugerageza, ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi. Yesu urabizi. Ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi. Yesu urabizi. Dusomye Bibiliya iravuga ngo hariho umuntu wahoraga mu irimbi, abadayimoni bari baramukuye mu bantu. Hari igihe abadayimoni bakuvogera bakaguhindura tere yo gukiniramo, ibigeragezo bigasimbura ni wawe. Amakuba, ibigeragezo bigahora bisimbura, ukabura urugero rwiza rw'abatawe. Wa mugane wa yandirimbo, bavuga umugore waguwe nabi bakavuga wowe, bavuga umuhungu waguwe bakavuga wowe, bavuga umusore waguwe bakavuga wowe, bavuga umugabo wabuze ukagira bakavuga wowe. Uyu mugabo rero nawe ngo yahoraga mu irimbi yarazengerejwe n'abadayimoni. Nta mapingu bari bakimwambika ngo amushobore, ngo yarashagaguraga. Murumva imbaraga yari afite, iminyururu yose bamuboheshaga ngo nta na kimwe atashoboraga. Ariko ngo umunsi umwe ahura na Yesu. Yesu udatinya no kujya mu marimbi, ntazatinya kwinjira muri etaje yawe. Ubwo atagusize cyagihe na n'ubu ntazagutererana. Yesu ngo yinjira mu irimbi, inzira abantu batatinyukaga kunyuramo, Yesu aratinyuka. Umwami mwiza utagira hatinya. Bibiliya iravuze muri Yesaya ngo nubwo bakunyuzeho bakagucaho, muri Ezekiyeli 16, ngo uwo munsi wari umeze nk'uruhinja rwatawe, ngo nta wagukarabije, nta n'uwagusize utuvuta, ngo ariko nkunyuzeho ngo nsanga wigaragura mu ivata ryawe, ngo nkusigira ijambo icyapa cyanditsweho ngo nubwo uwigaragura mu ivata ongera ubeho. Ngo uyu mugabo ahuye na Yesu, ngo abadayimoni batakira muri we, baravuga ngo duhuriye he Yesu umwana w'Imana?
abadayimoni bari bazi Yesu, ibyo turwana nabyo bizi imbaraga za Yesu. Munyikirize amen. Arababaza ngo muri bangahe? Baramubwira ati ntabwo tuzi umubare wacu, twe turi ingabo nyinshi. Yesu aravuga ngo ntitaye ku mubare wanyu, nimusohoke muri uyu nawe n'urubyaro rwa Aburahamu. Abadayimoni ngo barasohoka, ariko ngo babanje kumwinginga, baramubwira ngo ntutwice urupfu n'agashinyaguro, utwemerere tujye muri ziriya ngurube. Akantu nagendereye, urukundo rwa Yesu rushobora kwemera hari ibintu bitakara, Imana igahombya imishinga myinshi, ariko igakiza umuntu wayo wasenze. Ingurube ziri mu matungo ahenze. Mu minsi ishize nagiye kubaza ingurube mu cyaro, nsanga ingurube nziza igura 800, nziza y'insirimu, ariko fata 800 by'amafaranga y'u Rwanda ukube n'ibihumbi 2 by'ingurube, urebe uyu mushinga Yesu yahombeje mu isegonda rimwe. Uruta ingurube, uruta imishinga y'abantu. Yesu yagutangaho imbaraga. Abumvishe ibyo nibo bari bukomera Imana amashyi. Abo Imana ntifite ubwoba bw'imibare y'ibintu bishobora guhomba kubw'umuntu umwe wasenze. Bibiliya iravuga ngo nzatanga Ethiopia ndetse n'Iseba mpatangiye ubugingo bwawe. Uri umufatanya cyangwa uri umugenerwa bikorwa w'ijuru mu rukundo rw'Imana. Icya gatatu ukwiriye gukonsoma muri Kristo Yesu ni amahoro menshi. Amahoro Yesu abantu be ntagira akagero ntarondoreka, ajya ahumuriza abayafite, n'utayatana wayakurwaho. Wiringira Imana nuyiringira ntabura. Yesaya 57 umurongo wa 19 haravuze ngo ningira urema ishimwe ry'iminwa ngo amahoro abe kuri kure n'uri kuri uri hafi. Ningira urema ishimwe ngo amahoro abe kuri kure no kuri hafi. Imana niyo yonyine niyo mahoro. Imana irakungahaye ku mahoro. Munyikirize amen. Munyikirize haleluya. Ese amahoro ni iki? Ni imbaraga zitwaza abakristo, ni imbaraga zitwaza aba Yesu ibigeragezo kandi batabivuyemo. Amahoro ni iki? Ni imbaraga zidutwaza ibigeragezo kandi tukibirimo. Ndabisubiramo. Amahoro ni iki? Ni imbaraga zidutwaza ibigeragezo kandi tutarasubizwa. Ndasubiramo nanone. Amahoro ni iki? Amahoro ni imbaraga zidutwaza ibitugerageza kandi tutarasubizwa. Nawe niba kubaza ni kuki wuzuye amahoro, uzababwire Yesu wanyiriye. Nawe niba kubaza ni kuki wuzuye amahoro, uzababwire Yesu. Itorero rifite amahoro ku buryo risagurira n'isi. Itorero rifite amahoro ku buryo risagurira isi. Umusambanyi yasambana akumva bifite kubera amahoro y'itorero. Reka itorero rive mu isi, ibyaha bizabiha, abantu bazabura icyo babimaze. Mukabera yarambishuriye n'ukuri. Yarambwiye ngo impamvu ibyaha biryohera abantu bakabigumamo ngo nuko itorero rigihari ari ryo ritanga amahoro. Amahoro niyo atuma ubuzima bugenda neza. Itorero niruva mu isi, ibyaha bizabiha, abantu babura icyo babikoza. Dufite amahoro. Uri umugenerwa bikorwa w'amahoro yo muri Kristo Yesu. Uyu mugoroba utahana amahoro yawe. Icyakane wagenewe umugenerwa bikorwa wacu mu bwami bw'Imana. Ni amasezerano yo mu bwami bw'Imana. Apana amasezerano yo mu by'uyu mubiri gusa. Ni amasezerano yo mu bwami bw'Imana. Ku buryo Imana ishobora kwemera igahindura na situation, igahindura amahame y'ibyashyizweho
kugira ngo ugirirwe neza. Wow, Imana ishobora kwemera guhindura amahame y'ibyashyizweho kugira ngo ukonsome ku masezerano. Munyikirize haleluya. Bene Serefohadi abakobwa ngo bagiye kubwira Mose, baramubwira ngo hari amategeko ari kutugonga, hari ikintu kiri kutugonga, tugonzwe nuko papa atabyaye abahungu, none nta mugabane tuzabona muri Kanani. Genda utubarize Imana ngo uratukuzaho burundu, kweri tuzaba muri Kanani tumeze nk'imbobo zirahuza. Uyitubarize kandi uyibwire ngo data ntiyigeze yifatikanya n'abapagani. Haleluya. Ugenda uyitubwirire ngo data ntiyabaye mu gikundi cy'abayituka, ntiyabanye n'abayivuga nabi. Ugenda uyitubarize niba izemera tukaguma mu ruzerero gutyo gusa kuko data atabyaye umuhungu. Ngo Mose ajya kubaza Imana, Imana ibaha umugisha ko mwaje kuyibaza. Hari amategeko yabagonze, systeme y'isi yarabagonze, ariko ubwo mwaje kuvugana n'Imana hari ibintu Imana igiye kuviyora ikavanga ibinda byanze kuko abantu basenze niba bagenderwa bikorwa ku masezerano. Hari igihe umerewe kuba n'umugabane muri gakondo ntago bikunda, none tubagenze gute? Urabagenza gute? Uwiteka aramubwira ngo urubanza rwa bene Serefohadi rurumvikana. Ndemeye mpindu y'ingingo, amashyi menshi kwa Yesu. Haleluya. Ndahinduye ingingo. Genda ubwire bene Serefohadi ubabwire ngo nubwo nta musaza wanyu mugira, ariko muri imbyara bangwa ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Imana ishimwe. Kandi ibyo mfite byose niwe wabimaye. Imana ishimwe. Uwiteka abwira Mose arambwira ngo itahire ugenda ubabwire ngo bashire impumu, nzabaha gakondo. Isezerano cyangwa indahiro narahiye ndayiviyoye, hari ibyo nongeyemo. Imana ijya yeditinga kubera umunyamasezerano. Ayo mashina y'abantu bumvise Imana ivugana nabo. Hari igihe amahama kugonga muganga akakubwira ati niwongeraho uwa kabiri uzapfa, nushyiraho uwa gatatu bizarangira. Amahama akakugonga kandi nibyo yize, agomba kukubwira ibyo yize. Ariko Imana iyidiringa n'amasezerano ikavanga uyu muntu ubwo yasenze, uyu muntu nawe n'umugenerwa bikorwa. Imana ihabwa icyubahiro. Umugenerwa bikorwa hejuru y'ibyo abaganga bavuze kandi bari baremeje ari byo koko, nange reka editinge kuri iki mvuge ngo ibitashobokaga birashobotse. Uri umugenerwa bikorwa ku masezerano. Luka 1:37 marayika aganira na Mariya yarambwiye ngo ntugire ubwoba bw'uko ibintu bigiye kukuba hari ubwa mbere bigiye kuba mu isi, kuko nta mukobwa wabyara ataryamanye n'umugabo, ariko mu ijuru twabiteguye bizaba. Aramubwira ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rigire gute ngo rihere, ibyo bizaba. Nta jambo Imana ivuga ngo rigire gute ngo rihere. Uri umufatanya cyangwa se uri umugenerwa bikorwa ku masezerano. Icya gatanu ukwiriye gukonsoma kiri muri Kristo Yesu, ukwiriye gukonsoma ubugingo bw'iteka. Imana ihabwa icyubahiro. Nahawe ubugingo buhora kandi ubwo bugingo nukuri buri segonda buri munota ukihamiriza ngo ngende umwana w'Imana kandi nzajya mu ijuru. Ndi umwana w'Imana ndabyiyumvamo, ugakonsoma ubugingo kuko Kristo niwe bugingo. Kuya kubukonsoma, ukwiye kwakira ubwo bugingo bukaba muri wowe. Ukajya ubwira umugore ngo ngende umwana w'ubugingo, umugabo mwaganira ukamubwira ngo ngende nahawe ubugingo buhoraho rwose.
mukaganira ntimudiringe iby'amafaranga gusa ngo urabona ngo turi kurangura amajerwa ngo twageze oya mujye muganira ubwire ngo nge ndi umwana w'ubugingo kwe gukonsoma ubugingo muri Kristo Yesu kuko umugenerwa bikorwa ubugingo. Icya gatandatu dukonsoma muri Kristo kandi twahawe rwose ni ukurindirwa mu isi. Munyikirize haleluya. Kurindirwa mu isi. Yohana 17 ubutumwa bwiza umurongo wa 15 yarasenze aravuga ngo data sinsaba kubakura mu isi ahubwo barinda umubi. Imana ishimwe. Niyo mpamvu bohereza amahembe ukwezi kugashira udapfuye. Nuko wahawe umurage wo kurindirwa mu isi. Uri umugenerwa bikorwa wo kurindirwa mu isi. Niyo mpamvu abana bajya ku ishuri bagataha amahoro. Uri umugenerwa bikorwa wo kurindirwa. Haleluya! Uri umugenerwa bikorwa. Niyo mpamvu ukwezi gushira amezi 35 indwara zisha abandi zitakwishe kandi nawe uzirwaye. Wahawe isezerano ryo kurindirwa mu isi. Imirimo nishira bazagucyura kandi ntago bazaguha convocation, bazaguha invitation bakubwira ngo mwana wacu urashyitse ngwino. Ntago mu ijuru bajya batanga convocation ngo bagutera ubwoba, baragutegura. Ariko dufite isezerano ryo kurindirwa mu isi. Ndafashirwe. Dufite isezerano ryo kurindirwa mu isi. Icya karindwi wacu yakivuze, ufite komorwa ibikomere. Nyuma yo kurindirwa mu isi umwami ajya yemera no komora ibikomere. Ijambo twasomye mu gitabo mu rwandiko rwandikiwe Abakorinto rwavuze ngo yaturokoye urupfu rukomeye. Na n'ubu iracyaturokora kandi izakomeza kuturokora. Ndabifuriza kuba abagenerwa bikorwa b'ijuru. Mu bantu bari ku rutonde rw'abandi Imana igirira neza nawe izina ryawe rigaragareho. Munyikirize haleluya. Shobora kuba warakuwe ku rutonde mu kazi ugakurwa ku rutonde rw'abazagirirwa neza, ariko ijambo Yesu yambwiye ngo nze kubwira ngo ubwo wagumanye nawe uracyari umugenerwa bikorwa w'ijuru. Duhomeka amaso yacu dusenge. Imana ishimwe. Nahoraga njya kuvumba amashimwe nkarebera mu madirishya bataha Yesu utaha araza asubiza ibyago indirimbo yanjye ikimenyetso cy'ibyiza. Kuko wiriwe imbere yitabasha kubeshya ikugaragazaho ikimenyetso cy'uko ari nyembaraga. Kuko wiriwe imbere y'inyamaboko Imana ikugaragazaho ikimenyetso cy'ibyiza. Ibasha gukora ibiruta cyane. Reka menye igitero twese duhaguruke. Ibyo dutekereza si umuntu ibeshye bivuze ntacyo yambwiye ko ntacyo
kimwe Imana yakoze. Ibuka cyagihe uri imfubyi Imana ikakurera. Ibuka cyagihe umubabaro ukomeye, amajoro menshi y'amarira n'amanywa menshi y'amaganya, icyo gihe Imana yaragaragaye. Ibuka cyagihe abantu bose bagutaye, Yesu yagufashe ukuboko arakubwira ngo humura ndi kumwe nawe. Ibuka cyagihe uri ahantu uri wenyine wicaye cyangwa uhagaze, ubwira Imana ngo ubwo mbonye bwije buraza gucya, ubwo mbonye bukeye buraza kwira. Amaboko y'Imana yarakuramiye, amaboko y'Imana yarakuramiye. Ubwo atagusize cyagihe na n'ubu ntazagutererana, na n'ubu ntazagutererana. Ubwo atagusize mu bitaro na n'ubu ntazagutererana. Umva, ubwo atagusize muri rya joro na n'ubu ntazagutererana. Ibuka, ubwo atagusize kuri ya manywa na n'ubu ntazagutererana. Umva, ubwo atagusize cyane na n'ubu ntazagutererana. Mbese ufite ubwoba bw'ibihe, ufite ubwoba bw'iminsi, uwo muri Imana ni nyir'ibihe. Erega nta n'ikimenyetso na kimwe cyerekana ko Imana ari Imana yawe. N'abakugose baravanga Imana y'uyubahe, Imana y'uyubahe kasenga amanywa n'ijoro, Imana y'uyubahe. Ariko ijuru ryambwiye ngo nze nkubwire ngo ubwo wagumanye na Kristo uracyari umugenerwa bikorwa, uracyari umugenerwa bikorwa, haracyari amahirwe. Tera haleluya, haracyari amahirwe, haracyari amahirwe. Uracyari ku rutonde rw'abantu Imana izagirira neza. Nafashijwe cyane, Imana ntiyagutaye, Imana ntiyakuretse. Oh, leto stedera mai besto che rabasha kamosta komasta. Nella soketa la bosha la bokoste de mai. Quella zanca ya besho te che si vo per la bosha. Ele sekere bo bene fo sta kodelia. Ela weza ibine westi che sere vo mai. Shata kaya boze gene pele shosekere boshai. Ora bene sto te che le boshangare bene fo astikeria. Imana iravuze ngo igiye kumanura amatangazo y'igisebo. Oraba yashaka yabostekete yabonemaye. Imana itanze inkuru nziza muri aya materaniro. Imana iguhaye inkuru nziza muri aya materaniro. Komera Imana yawe amashyi menshi. Haleluya, haleluya. Akanwa kawe Imana igashyizeho indirimbo nshya. Imana iguhaye indirimbo nshya. Imana iguhaye indirimbo nshya. Oh, beresto de abasha ya bostela. De odele shanta tekele bostela. Wewe wandikiye Imana, Imana izi gusoma yabibonye. Imana izi nyuguti n'ingombajwi n'ibihekane Imana irabizi. Imana ije guhindura indirimbo muri aya materaniro. Imana ije guhindura indirimbo muri aya materaniro. Uku kwezi abantu bagiye kwakira indirimbo nshya. Abantu bagiye kwakira indirimbo nshya. Abantu benshi bagiye kwakira indirimbo nshya. Aya mashini bara ya Yesu tuyakomecha. Ugiye kwakira indirimbo nshya. Muririmbira Uwiteka indirimbo
waje ikanza umucya ikiganza cye cy'iburyo mu kuboko abizanishije agakiza yibutse imbabazi yibutse Imana ifite imbaraga ziruta y'amagambo mwanditse n'inyembaraga nabandikiye Imana bakoresheje imitima namwe Imana irabumva. Imana irambwiye ngo igiye gutanga indirimbo nshya muri aya materaniro. Katwakire muze mushumba asengera ibyifuzo. Kasengere ni torero ni gihugu. Uri data wa twese mwiza, uri imbaraga zacu, uri amahoro yacu. Turagushimira kuri Imana y'ukuri n'urukundo. Turagushimira imbaraga ziri mu ijambo ryawe, izuhesheje abakozi bawe kumara umwanya wose batanga ijambo ryawe. Turagushimira umusaruro w'ijambo ryawe wabonetse kuri ba bantu bose bakomeje guca bugufi ngo begere Imana. Turagushimira kuri umwungeri mwiza utaragirira ibihembo, ntabwo uragira kumanga, ntabwo ujya uzimiza ntutembesha, uri umwungeri w'ubugingo. Turagushimira kuri Imana ishobora ibintu byose, ibyo abantu bita amananiza, ibyo abantu babona ko bitashoboka, ujya ubishobora, nibwo bumana bwawe. Turagushimira ko isi n'ibiyirimo byose ni ibyawe, kandi n'ubugingo buhoraho nabwo. Izi nyandiko zose ziri muri iki giseke zibonekeye ahangaha muri iri teraniro n'iz'abantu bakwandikiye, kandi umuntu wese yanditse avuga ibiri mu mutima we utaruhishwe, urabizi, ariko babigaragarije imbere y'amaso yawe nk'uko wagiye ubaza abantu benshi bakubwiye bati batabaruka, bati murashaka ko mbagirira nde? Aba bantu icyo bashaka ko bakorera bacyanditse kuri izi mpapuro. Abantu bose ntabwo bashobora kuzisoma, ariko nta nyandiko n'imwe wowe utasoma kubera ko ureba no mu mitima y'abantu. Izi nyandiko zose turazisengeye, abakeneye ubufasha bw'uyu mubiri ububahe kuko ufite byose, abakeneye ubufasha bw'ubugingo ububahe kubera ko ari we nyir'ubugingo. Niko byanditswe yuko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo, nta wajya kwa Data utamujyanye. Abakeneye ubufasha ku bugingo babubone, abakeneye ubufasha barahangabisi nabo babubone, kuko baje baguhungiyeho, uri Imana y'ukuri n'urukundo. Turagushimiye ko wakiriye izi nyandiko, duhagararanye n'abanditse bose mwanya wo gusenga no kwizera, turindiye kuzabona ibisubizo byiza by'izi nyandiko, kandi ishyanga ryose rikazagushimira rihagaze muri iri teraniro, n'ubundi amashimwe yose azaba ari ayawe. Tugukomeye amashyi menshi yo kugushimira ko wakira inyandiko z'ubwoko bwawe. Ayo mashyi yose n'izo mpundu zose n'ibyo gushimira kuri Imana yumva. Ntabwo uri Bayali, ntabwo uri Dagoni, ntabwo uri Ashera, uri Imana yumva ibyo usabwa kandi ukabitaho kuri Imana itanga itimana. Ayo mashyi yose niwe tuyakomeye, n'izo mpundu zose n'ibyawe. Turagushimiye ko wumvise gusenga mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Amen, amen. Tugihagaze reka dusengere itorero, dusengere n'igihugu, tubyereke Imana nayo turayiringiye ko hari icyo igomba gukora. Reka dusabe Jean Paul asenga Imana.
Mana mu izina rya Yesu turasengera itorero rikiri mu isi kugira ngo ukomeze kurinda intama zawe, ukomeze kuribera amaso, ukomeze kurirwanirira. Turimo turarwana n'ibintu biremereye, mwijima w'icuraburindi, umuyaga wiyoberanya, imbaraga z'umubisha, ariko turasenze kugira ngo uduhe ububyutse. Wongere uhagurutse abana bawe, wongere uhagurutse abakumenye, bahamye Yesu badafite ubwoba, bavuga umusaraba no kuzuka, bavuge ko yatsinze Satani. Jambo ry'Imana ryongere rigira imbaraga. Tumenaguye inyigisho z'ubuyobe zigenda ziyongera mu izina rya Yesu. Turasenze ngo umwijima wose uhunge, ushyigikire intama zawe mu mihamagaro itandukanye barimo, hereye ku bashumba bacu ukageza ku bakora imihamagaro itandukanye, abaririmbyi, abanyamasengesho, abahanuzi, abavuga butumwa. Mu izina rya Yesu turasengera itorero ngo ryongere guhagarara mu mwanya, mu izina rya Yesu, ritanyeganyezwa, ridafite intege nke, ridasinziriye, ahubwo rikangutse. Twirukanye ibirirwanya, tumenaguye imyuka mibi irwanya inzego zose, imbaraga zimenagura turazimenaguye, umwijima urirwanya turawirukanye. Turasenze ngo uduhe ububyutse, wongere uduhagurutse, buri wese ahakorera, buri wese atuye, uri mu rugo iwe, mu bukumi no mu busore, buri wese yongere ahagarare mu mwanya we kandi afite ubuzima. Mwami dusengeye igihugu cyacu mu izina rya Yesu. Uru Rwanda wararuduhaye ngo turuturemo, tuzaruhe n'abana. Turasengera uburasirazuba, turasengera uburengerazuba, turasengera amajyepfo n'amajyaruguru, turasengera umujyi wa Kigali. Komeza kururinda mu izina rya Yesu. Imbaraga z'ubumana ziboneka muri kino kirere, zifate imigambi y'incakura, zimenagura ubutware bwose bw'abadayimoni, zimenagura umwijima wagendagenda. Haleluya! Turakirindishe ku nkike zacyo mu mbaraga zo gusenga no kwiginga. Abanyarwanda babana amahoro, abanyarwanda buzuzwa Imana, abanyarwanda baguke. Dusengeye segiteri zose, kuva ku buhinzi ukagera mu burezi, ukagera mu by'iyobokamana, itangazamakuru. Reka byose ubushake bwari bwo bwuzura, aribwo bugendagenda kugira ngo uru Rwanda, haleluya, abarurimo bose bumve kugira neza k'Uwiteka. Kandi Mwami, ntabwo twarangiza gusengera u Rwanda tudasengeye iki kirere. Barimo baratubwira ngo hari imvura nyinshi, abantu bamwe bafite ubwoba, ariko duhaye gahunda iki kirere. Itorero ni twebwe twahawe ubutware bwo gutegeka ibyo abasiyantifike batavugana nabyo. Abasiyantifike batangaza amakuru, ariko itorero rifite ubutware. Turasengera ikirere. Wa kirere we, tanga imvura nziza kandi ikwiriye Yesu imyaka. Duhagaritse ibiza katika jina la Yesu. Imvura yangiza, imvura yica, imvura igirira nabi abantu, imvura isengera abantu. Iyo turayihagaritse, dusabye imvura yeza, imvura nziza, imvura igwa mu mirima mu izina rya Yesu. Ngaho ukuboko kwawe kwiza gukomeze kubana n'umuntu wese, kandi akomeze yumva Imana mu buzima bwe mu izina rya Yesu. Amen. Abahungu bawe mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose bizabikongorerwa. Turi imbere yawe, turakwereka abasore n'abakobwa, ubagirire neza mu izina rya Yesu. Tuguhaye ubugingo bwabo, kuko waravuze ngo abari mu kiganza cyawe nawe ushobora kubavunuramo. Ubagirire neza mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
turasabira abasore Yego, Yesu. turasabira abagore Yego, Kristo. turasabira abakobwa Yego, Murengezi. turasabira abasore Yego, mbaraga ubavane zacu. mu buraya yewe gitabo mu izina cyacu rya Yesu bikorere kwiyubahisha ubavane mu buraya bikorere mu kwiyubahisha izina rya Yesu bikorere kwiyubahisha ubavane mu kwikinisha bikorere mu kwiyubahisha izina rya Yesu izina rya Yesu ubavane mu kwikinisha mu bakure mu izina rya byaha Yesu bakure mu mwijima bakure mu rumogi bakure mu biyobyabwenge urubyiruko rwacu abari mu Rwanda abari muri Canada abari muri Amerika abari mu Burayi mu izina rya Yesu abari muri Afurika abari mu gihugu cyacu dusengeye abana dusengeye abana dusengeye urubyiruko yewe Yesu we yewe Yesu turazikandagiye izi ni intama turazirukanye n'intama zawe nibakumvire nibaguhe ubusore bwabo nibagukorere batandukanye n'ibitari batandukanye n'umwijima mu izina rya Yesu haleluya batashoboye gusama Haleluya. ubahe gusama Yesu. mu izina rya Yesu. Yesu ubagirire neza Yesu nyiribihe abagabo Yesu nyiribihe ubagenderere Yesu ni nyiribihe wowe Yesu nyiribihe Maître de la matière. Yesu nyiribihe uza ahantu hose bagirire neza bitagenda bagirire neza ubakize. bagirire mu neza izina rya Yesu Bagirire neza. dukinguye imiryango y'umugisha Bagirire neza. dukinguye Bagirire neza. imiryango imiryango y'ubuzima y'agakiza dukinguye imiryango imiryango y'agakiza y'uburyo bwose imiryango y'umunezero mu izina rya Yesu. imiryango y'ibyishimo Bagirire neza. nikinguke Bagirire nikinguke neza. nikinguke Bagirire neza. ku buzima Bagirire bwacu neza. ku buzima Abazibye bwacu bazibuke. imiryango y'umugisha bazibuke Haleluya. mu izina rya Yesu Haleluya. amaraso y'abatwikire Atwikire. ubagirire neza Abagirire neza. kubw'imbabazi zawe Haleluya. ubagirire neza Haleluya. kubw'urukundo rwawe Haleluya. mu izina rya Yesu haleluya turagushimye urakoze turagushimye kuri Imana yumva Kuri Imana yumva. turagushimye kuri Imana ikorera igihe Imana yumva. turagushimye kuri Imana Imana yumva turagushimye gusenga. kuri Imana ikora bagireba Yesu haleluya icyubahiro n'ikuzo byawe haleluya mu izina rya Yesu Kristo haleluya umwami wacu haleluya urakoze Yesu Amina. urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze kutwumvira urakoze guhembura Amen. umuryango urakoze guhembura Mureke ubukungu dukomeze bw'umuryango dusenge. urakoze kubw'ineza yawe Dusenge. dusukira imbaraga Dusenge. dusukira ibihe byiza Dukomeze dusukira ubuzima dusenge. bw'umwuka dusukira Dukomeze ubuzima dusenge. bw'umwuka dusukira ubuzima bw'umwuka Dukomeze dusenge. dusukira ibihe mu bacuruzi ubutabazi ku bacuruza Mana, turagushimiye ubutabazi mu izina rya ubutabazi ubutabazi Uri Imana yumva ubutabazi gusenga kwacu mu no nzego kwinginga ze bwite kwacu. za leta Tukomeje ubutabazi kuzamura ubuzima bwacu ubutabazi imbere y'amaso yawe. ubutabazi ukaba ufite imbaraga zo Hallelujah. gukemura buri kimwe cyose Hallelujah. ubihereye mu mizi haleluya mwami Imana Hallelujah. yacu dukomeze Twaje kukwereka gusenga. n'abandi bose Twaje barimo gusenga. bakwinginga twaje imbere yawe bategereje ubutabazi buturuka ahera ho mu rusengero nta zindi mbaraga biringiye Niho natabariwe. mbaraga z'amadiplome zarananiwe Yego, Yesu. mbaraga z'imiryango zirananirwa Yego, Yesu. mbaraga z'uburanga Yego, zirananirwa Yesu. mbaraga za kavukire Yego, zirananirwa Kristo. mbaraga za bene wabo zirananirwa Shimwa. ariko ni wowe bishingikirijeho Bibiliya iravuga ngo umuntu wese ugushikamijeho umutima uzamurinda w'amahoro masa kuko akwiringiye Hallelujah. uri Imana itabara Uri Imana uri Imana irengera. irengera Uri Imana- uri Imana iremana ibitari Uri Imana biriho ikiza bikabaho indwara. uri Imana ikingura Uri Imana imiryango ikora. uri Imana Hallelujah. ikomeza abadakomeye Hallelujah. uri Imana yubaka abatubakitse Hallelujah, hallelujah. uri Imana irema Turi ibitari imbere biriho yawe, bikabaho turi imbere yawe. turamuhamagaye Twarasengutse. mwami ngo buri Twarasengutse. wese wumve gusenga kwe Sana mu bucuruzi. turamuhamagara kwe Sana mu bukungu uyu munsi bw'igihugu. turadusenga Sana muri ekonomi. ukora ibintu Sana mu bikomeye mutekano. ukingura imiryango yari Yewe yarananiranye ngwino. ibyugi bikinguka biruhanije Turagutumiye. itegeko ry'ijuru Turagutumiye. n'itegeko Turagutumiye. katika jina la Sana Yesu mu Kristo muryango. umwijima uve Inkike mu nzira z'umuryango. ibyarwanyaga Sana. abantu bive mu nzira Sana. amasisiteme yabarwanyaga ave mu nzira Kora. umwijima bahagaze imbere uhagarike Kora. mu nzira Kora. katika jina la Yesu Katika Kristo jina la Yesu. imisozi itaringaniye Katika uringanize jina la Yesu. ibikombe bituzuye Katika ubyuzuze jina la mu Yesu. izina rya Yesu Isabwa Imana. inzira zidahari Isabwa uziharure Imana. kora ibitangaza Isabwa muri aya Imana. materaniro Isabwa Imana. urahari mu mbaraga Isabwa zawe Imana. zose Isabwa turakumva Imana. ugendagenda Isabwa turakumva Imana. urema ibintu bishya Isabwa Imana. turakumva Isabwa ukora Imana. turakumva Isabwa uremesha Imana. Isabwa turakumva Imana. wubaka Isabwa turakumva Imana. ushyiraho Imbaraga z'Imana. turakumva uremesha Ora. haleluya hari imbaraga Hey. zirukanka Kora muri hari iri imbaraga teraniro. zisohoka Kora muri iri hari teraniro. imbaraga zirekura abantu Kora. hari Kora. imbaraga zihunga Kora Yesu. hari umwijima Kora Yesu. ubarekura Kora Yesu. hari ikirere Kora. kiva mu Kora. nzira Kora. hari imbaraga Kora. zibarekura Kora iwacu. Kora katika iwacu. jina la Kora iwacu. Yesu Kora. katika Kora. jina la Kora
turagushimiye mwa Yesu mu izina rya Yesu komeza ugendagende mwa mwuka w'urupfu komeza ugendagende mwa mwuka w'induru Atolesi. mwuka komeza w'inzara ugendagende mwa uduhunge maze abantu bawe batahe uturuhure banejejwe n'Imana ibyo yagiriye umwijima w'ibyaha turagushimiye ko turi ahantu intambara heza n'induru mu turagushimiye ko turi itorero ahantu heza ntuzitwame turi muri mu aderese kureshya. nziza turi Turi mu ahantu biganza barwana intambara neza Urakoze. haleluya Urakoze. abantu batubona tuza Urakoze. bakazahura natwe intambara zararangiye Urakoze. batazi uko byagenze Urakoze. mushimiye umurimo w'ubuntu urimo urakorera muri aya materaniro Urakoze. mushimiye serivisi z'ubugiraneza Urakoze. urimo uraha abantu bawe mwami Urakoze, buri Kristo. wese urimo umukenura Urakoze. bitewe n'ubukene afite Urakoze. ndagushimiye ko wari udutegereje Urakoze. ngo udukenure Urakoze. niko umuririmbyi yavuze Urakoze. ndagushimiye kuri murakenura Urakoze, Yesu. ndagushimiye kuri murakenura Urakoze, urimo urakenura Yesu. abantu urimo Urakoze. urabakenura Buri wese urimo uko urabakenura ashonje, buri urimo wese uko urabakenura arenze, urimo buri wese uko urabakenura aniha, urimo buri wese uko urabakenura ataka, urimo urabakenura baragukeneye, urimo bagenda urabakenura gukeneye. urimo urabakenura urimo urabakenura Garuka urimo ku musozi, urabakenura garuka ku bihe haleluya twatakaje tugarurire iby'umwuka dawidi we yabivuzeho k'uyu munsi niwumva ijwi ryayo ntiwina gira umutima ariko wowe warinangiye nyamara wowe wanze kumva urababaje Icyampa ukamenya ko Yesu aguhamagara. icyampa Icyampa ukamenya ko Yesu icyampa ugahishurirwa Icyampa ukamenya ko Yesu aguhamagara. nyamara Ni wowe, ni wowe ni wowe, nyamara ni wowe. haleluya Burya ni wowe Yesu yashaka. nyamara Ni wowe, ni wowe ni wowe, nyamara ni wowe. haleluya Burya ni wowe Yesu yashakaga. Zengurutse isi yose, amahoro nabonye. Mu bapfumu n'amahoro abayo, no mu biyobyabwenge. Amahoro y'umunyabyaha ni ku Uwiteka avuga. nazengurutse nazengurutse Isi isi yose bapfumu amahoro abayo amahoro abayo mu biyobyabwenge biyobyabwenge. nazengurutse isi yose nazengurutse isi yose amahoro abayo Amahoro nabo iyo mu bapfumu nta mahoro abayo bapfumu nta mahoro abayo no mu biyobyabwenge. umva nshuti umva nshuti Munsi y'umusaraba niho mbonera amahoro. Nahaboneye agakiza kandutiye byose. munsi y'umusaraba munsi y'umusaraba niho mbonera amahoro. Nahaboneye agakiza kandutiye byose. Nahavanye umugisha uzanyoma w'iteka. uri mana uruwe ruri mana karakubonye mana waraturinze mana
uri mwiza uri Imana uruwera uri Imana barayibonye iyo Mana tuyivuga iyo Mana tukuramura Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana Mana wahozeho kandi uzahoraho iminsi yose uri Imana uri mwiza uri Imana uratabara uri Imana tukuvuga uri Imana tugushima uri Imana twarayibonye iyo Mana itubeshejeho iraturinda iyo Mana ni Imana nziza uruwera uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana Imana yacu irakomeye cyane ikora imirimo ikagaragara si nk'ibigirwamana bitavuga n'ibyumve Imana yacu irakomeye Imana yacu irakomeye cyane iyo ngiyo ikora imirimo ikagaragara haleluya si nk'ibigirwamana bitavuga n'ibyumve Imana yacu irakomeye Imana yacu we Imana yacu irakomeye cyane ikora imirimo ikagaragara si nk'ibigirwamana bitavuga n'ibyumve Imana yacu irakomeye tuyiririmbire Imana yacu irakomeye cyane ikora imirimo ikagaragara si nk'ibigirwamana bitavuga n'ibyumve Imana yacu irakomeye tujye tuyiramya gutya we Imana yacu irakomeye cyane ikora imirimo ikagaragara iyo bitavuga n'ibyumve Imana yacu irakomeye tujye tuyibyinira we Imana yacu irakomeye cyane ikora imirimo ikagaragara si nk'ibigirwamana bitavuga n'ibyumve Imana yacu irakomeye nawe wabivuga Imana yacu irakomeye cyane ikora imirimo ikagaragara si nk'ibigirwamana hoya hoya bitavuga n'ibyumve Imana yacu irakomeye niyo Mana Ihene yitwa Nihemuka, iyo niyo Mana yanjye yitwa Nihemuka, iyo niyo Mana yanjye yitwa Nihemuka iyo niyo Mana yanjye yitwa Nihemuka iyo niyo Mana yanjye yitwa Nihemuka iyo niyo Mana yanjye iyo Mana y'ibyaha, iyo niyo Mana shima yitwa Nihemuka, iyo niyo Mana yanjye yitwa Nihemuka iyo niyo